Yesi ni X Lounge TV reka twizere ko mumeze neza cyane hanyuma none nk'uko bisanzwe muri gahunda zacu zitandukanye zo kugenda tubegereza abantu batandukanye mukunda muri mu bisata byose bitandukanye ari bisata by'umupira football ari bisata bya muzika n'ahandi ni entertainment showbiz muri rusange uyu munsi noneho negereye Rutanga uyu nguyu akina muri Rayon Sport baramuze cyane ndabizi benshi kuri ubu ngubu benshi bagiye babwira ati aya bana zurashaka kutuzanire Rutanga yaba kuri comments yaba kuri messages nyinshi nagiye nzibona hanyuma ndavuga ati byanze bikunze ngomba kubikora kugira ngo mbagezeho ibyo mwifuje comments nyinshi cyane kuri Rutanga likes kandi na share kugira ngo bigere ku bantu benshi batandukanye ni X Lounge TV nge ni Tomani Bu cyangwa se Man Ibra hanyuma reka me Rutanga ikaze hanyuma twiganire nkuko bisanzure amakuru amakuru ni meza umeze fresh kabisa Eva na meze neza kabisa hanyuma tugusanze mu rugo by the way hano turi ni aho Rutanga yibera nyuma tugusanze mu rugo turabona ibintu bisaba kabisa ubu muri mu kantu kako uraruhutse cyangwa imyitozo oya ubungu mu kanya ndajya mu myitozo narimaze kuruhukamo mu gitondo nawe twakoze imyitozo ariko nimugoroba saa 9 nazifite Hanyuma profile gatoya tubwire akantu sinzi niba nakwita umwirondoro mbese abantu bazi Rutanga amazina yawe wenda Rutanga ni umwana wavukiye muri Kigali cyangwa se wavukiye mu ntara uza muri Kigali akantu gatoya nkakugaba navukiye Kimisagara nkurira Kimironko urumva ko ndi umwana w'umunyamugi kabisa Hanyuma witwa Rutanga amazina y'ukuri amazina ukoresha yasanzwe kenshi na kenshi abantu baba public figure ari igihe usanga bafite ayandi mazina ni Rutanga Eric niyo mazina yanjye nyakuri ariko hari aho bagenda bamimba Kamotera cyangwa Alba Kamotera kubera iki bari kwita ya narikuye tugikina mu bana iremera hari umukinnyi wakinaga muri Mukura nawe umukongomani ariko njye simuzi umwana umwe niwe wabinyise bitewe n'ukuntu yakinaga ngo twari tugiye gukina kimwe mwarabimpamagara abizi iyo bakwitaga akazi na mukiri abana karafataga kuko mwabaga muje muri benshi muhuriye ahantu muri centre mukina muri centre urumva kakayita kabakabyiniriro kuko nanjye nagiraga brage nakundaga kwita abana amazina cyane nanjye rero banyita iryo nk'iryo ngo Kamotera ngo ntago nduha mu kibuga ngo nkora nka Kamotera ngo ni nka moteri ni ibintu nk'ibyo nyine niwe izina Kamotera ryavuye hanyuma noneho gatoya Rutanga tubwire ku rugendo rwawe kugeza aho ugeze kuri ubu ngubu ubwo ndavuga kuri football umwaka watangiriyeho umupira kugeza kuri uno munota uri muri reyo umwaka sinavuga ngo nungu uko natangiye umupira ndi umwana mutoya cyane nkurira i Remera muri centre y'i Remera Esperance de Remera nahavuye nerekeza muri Academy Ape urebye Academy Ape niho nari ntangiye kubona base y'umupira nibwo nari ntangiye kuvuga ko ngiye kuba umukinnyi nanjye kuko batubwiraga ko ari twebwe aperi ejo azaza nahavuye njya muri aperi nkuru nayo nyikinamo nk'imyaka igera muri 5 ndakeka ingahe ubu ngubu nkaba naraje muri Rayon Sport hanyuma kenshi na kenshi wenda abantu baba bifuza kumenya ese Rutanga yamenye gute ko azi gukina umupira wabivumbuye gute mu uwe mwaka niba wibuka neza ikintu cyatumye winjira muri football ho gato utaragira muri aya makipe akomeye ngo wenda umenyekane ariko urabyibuka umunsi wateye ikirenge cy'ambere uvuga ati noneho mbigiyemo bikaba bikugejeje kuri uno munota okay ubundi nakinaga ibintu byo mu makaritsiye by'abana muri karitsiye nkaba narakinaga muri karitsiye kabisa ahantu hose bakishima nacenga nk'afi nk'ikipe yose noneho grand frère niwe waje we yakinaga i Remera niwe waje kuvuga arambwira ariko va muri karitsiye njyane mu bana b'i Remera ko numvaga ko ari ahantu hatari nye nikiniraga muri karitsiye uyambarira ibirenge ariko nzi umupira buri wese kabisa bibona akavuga imwana azavamo umukinnyi nibwo nahise nerekeza muri centre y'i Remera ariko
nabyo ubu bikina wumva utazamukinnyi ufatanya ariko natangiye neza kuvuga ko ngiye muri monde ya football ngeze muri academy ya APR numva ko buri kimwe cyose ari umupira muri 2009 nibwo numvaga ko ndiga twajyaga kwiga ariko ikintu bari batuzane ni football ko numvaga ko ariyo nyine mpisemo kuba umunyamwuga nyine ntangiye kuba umukinnyi balere wemewe n'amategeko hanyuma noneho urumva utubwiye ku mu grand frère wawe ko ari we wakoriyanse kujya Iremera no kuvuga ngo muri famille amaraso ya football yari arimo cyangwa se ni wowe wenyine wakinnyi oya muri football grand frère muri famille grand frère yarakinnye ariko ntago yakinnye ku rwego ruhambaye ariko urebye ni njyewe bigaragara ko nakinnye bya cyane nyine ndi ku rwego rugaragara ko na murumuna wanjye akina muri Rayon Sport ariko ari kuzamuka nakwita ko ari nka junior we ari kuzamuka ntagarabona lisansi ari kurumva we abirigendera kuri njyewe ni njyewe akurikiza na papa yambwira ko yakinnye i Burundi ko yakinnye ariko nawe ntagakinnye ku rwego rwo hejuru alright urumva ko ari ibintu wenda bishobora kuba bifitanye isano byanze bikunze hanyuma ukijya mu gukina umupira utangira kugenda ujya mu bintu byo gukina umupira urabona kenshi na kenshi mu myaka wenda yashize ari ukuntu ababyeyi batabifataga neza yabona umwana ahugiye mu bintu by'umupira abatuye umwana arana niyagiye kujya muri ibi by'umupira ukagaruka nimugoroba ukabona umubyeyi ntabwo abifata neza cyane success wenda kuri ubu ngubu arayibona akabona ufite ahantu runaka wenda umaze kugera ariko muri iyo myaka wabonaga babifata gute ababyeyi yabo mwabanaga mwabaga muri kumwe abwo bavugaga ngo buriya ni kuriya byagenze ni imipira gusa ya urabyumva nawe yutarakina cyane utaramenyekana kera wumvaga ko abakinnyi barananiranye ni mayibobo byaterwaga yenda n'abatubanjirije b'abakongomani bari bafite imico itari myiza wabukina n'iki urumva no mu mapremiere twarakinaga umwarimu nagufate neza akavuga uyu nguyu agiye kuba mayibobo n'iki nago yiga bari mu mipira ariko buriya uko abantu bagiye bajijuka bagira ikintu bita talent nicyo kintu kirimo amafaranga ndakeka kurusha uko umuntu yakwiga ko hari n'uwiga ndakazi karabuze ariko we ufitemo talent aba Cristiano ntago bigeze banyura mu ishuri ariko ni uhembwa amafaranga menshi ba Messi ya mu rugo ntago nyine bari batarabyumva neza ariko ntibigeze banambuza kubana najya mu kibuga ngo nyine iyo nabaga nize mu gihe nyacyo barandekuraga nkagenda nkakina ariko we yatangiye kubona ko bifite inyungu ngeze muri academy ya APR urumva ko kenshi na kenshi nkuko dukunze kubivuga ni ibintu by'inspiring cyane cyane ku mubyeyi ubona umwana we yafite wenda impano runaka hari ibintu runaka wenda ari kugenda akora ugasanga umubyeyi wenda ari kugenda yangira umwana cyangwa se yumva ko ibintu umwana arimo bitajyanye n'ibyo yakagombye kuba akora umwana kenshi na kenshi abafite icyo ari kugenda akurikira akaba afite n'ikintu kiba kiri kugenda kimukorogoshora muri we hanyuma noneho rutanga wenda dusubiye noneho ku bindi ho gatoya kuri ubu ngubu uri muri Reyo uri mu bakinnyi bakina neza cyane muri Reyo mu bakinnyi abareyo baba bareba igihe cyose mukina ubwumva ko byanze bikunze rutanga ari ikintu nakagomba gukora tubwire wenda iyo ukina umupira uri mu kibuga umukinnyi wowe wumva muhuza cyane muba muhuza urabona ndabyibuka dukina imipira muri primaire iyo baga uri mu kibuga ari nk'umukinnyi nk'uko ngo twahereye muri za karere ari umukinnyi wumvaga ko ari mugenzi wawe wumvaga ko mugomba kuba muri kumwe kugira ngo combination ikorwe neza ninde mukorana ku kibuga kumva ko ibintu bimeze neza biri ku murongo ya muntu twakoranaga twatumaze kumenyerana ni mukunzi Yannick ariko ubu ngubu ni Jabel Jabel yo turi gukina ku ruhande rumwe mba numva mfite sécurité kuko azi uburyo nkina nanze uburyo mu mupasa twaramenyeranye cyane hanyuma kuri mukunzi aragiye ejo bundi yari na video nigeze kubona uvuga kuri mukunzi nyine nk'umuntu bigaragara ko mutari inshuti gusa mu kibuga
ya ntago twari inshuti cyane mu kibuga nta kuvuga ngo inshuti gusa twari nk'abavandimwe kuko buri Yannick twabanye igihe kinini twa muri academy twarakuranye ate no kuvuga enda kukinana gutya gusa twaranabanaga mu nzima urumva rero yabaye umuvandimwe hanyuma yagize gutya aragenda gusiga muri reyo wenda kubyakira byagenze gute ni success ababonye kuko abateye imbere hanyuma wenda mu gusigara wowe mu minsi ya mbere none utangiye kwakira ko yagiye wumvisha umeze gute ko byanze bikunze ni ikintu kiba umuntu mugenzi wawe ubugiye usibye ko abagiye mu bintu byiza ariko hari feelings ubufite muri wowe wumva ko kanaka agiye kandi wenda ibyo twakoranaga combination twari dufite igiye kubihagaze n'ibindi nk'ibyo ngibyo wowe wari kuko ngendeye kuri video nabonye ngo bakoze nabonye ko usa nkaho wababaye ariko utababaye kuko wenda hari ikintu kibi kibaye ahubwo ko ubuze mugenzi wawe atari ku nabi ari kuri success yiwe ariko amaranga mutima ntabwo yabuze kugaragara urumva byarambabaje numvaga twagumana ko we yaranavugaga ibana mba no twakinanye muri APR dukinanye muri Rayon ahana mba mbona ni burayi tuzakinana kabisa ariko nyine nizo zari intego ariko urumva we yageze ahantu heza yateye imbere nabyo nanjye namwifurizaga urumva ubuze inshuti yenda uko ugize nk'akabazo yagakemura cyangwa yagize akabazo nagakemura ariko na hariya turavugana umunsi ku munsi ntabwo bwakwira tudacatinze turavugana bihagije kandi ndumva se nundi nanjye nicyo namwifurizaga ya nundi gutera imbere nicyo namwifurizaga kandi nanjye ni naho ngana n'igihe twakubitana ukabona tugiye no muri ekipi imwe ntiwamenya hanyuma kenshi na kenshi umuntu aba yifuza ibyiza aba yifuza kuva mu rwego rundi ajya mu rundi niba Yannick yaravuye hano akajya hanze akajya imahanga byanze bikunze urumva umufuka runaka wiyongera kandi na kariya ibiri kugenda izamuka iyo muri gukina nk'ubu ngubu wenda muri Rayon urumva mwese muba mukina muri Rayon muba muri mu kazi ariko wenda hari amakipe yandi aba ari manini yaza akagwa off ugasanga na amafaranga menshi ugahita ugenda ese ari igitekerezo nk'icyo gihari ari plans nk'izo zihari nawe urabipanga anytime ubonye uko ugenda nawe wagenda ku muntu uri kureba umureyo umukunda amavubi ukunda umupira muri rusange ese icyo kintu niki wamubwiraho ya plan ndazifite kuba nagenda hanze ntago nkina kugira ngo nzarangirize kariyeri hano mu Rwanda abirumvikana Rayon Sports ni ekipe nziza nzamuriye urwego kandi nkunda kubitewe nuko byimaze kuma n'ubu ngubu kuba mfite umugore n'umwana n'intunze muri make ariko iyo ubonye ekipe n'ubonye n'ahandi heza wajyayo bitewe nuko ushaka gufasha famiye yawe ushaka kurwana ku buzima bwawe bw'ejo hazaza birumvikana ari ukuguma muri Rayon Sports ari amafaranga nshimishije nawo naguma ariko mbonye gahunda yo kugira ngo njye hanze kuko nibyo nifuza nabyo nifuzaga mbere nkiri n'umwana kuba nakina umuprofesiyoneli nanjye nkajya nza gukinira ekipe nasiyonali mvuye hanze byaba byiza cyane urumva ko buri wese aba yifuza ibyiza kugira ngo of course agere ku bintu byinshi bitandukanye hanyuma rero rutanga imyaka umaze gukina umupira ni myinshi cyane tugereranyije nyine ko experience urayifite mu kibuga ndashaka wenda nkubaza utuntu tubiri akantu gashobora kuba karakoje mu kibuga n'ikintu cyagushimishije mu kibuga ikintu cyanshimishije ni match ebyiri hari match natsinze APR Coufra ku munota 90 tugatwara igikombe ndakeka ari iki cyeje ubundi badutwaye igikombe cy'intwari iyo match yaranshimishije cyane kuko buri wese urebye ni nawe yanzamuriye izina buri wese inyungu nahakuye cyangwa n'iki no mu bareyo match yanshimishije iyindi ni match ya Gor Mahia dutsinda dutsinda Gor Mahia muri Kenya nawe nkatsinda igitego cyaduhaye intsinzi cyanatumye tuba twanagera no muri quart de finale kuko niyo yaduhaye ishusho y'uko twajyamo
ibintu byanshimishije ni byinshi n'ikindi tunajya no mu matsinda na Rayon Sports ni intambwe twari duteye tujya mu matsinda icyo ni bimwe mu byagushimishije nk'ikintu gishobora kuba cyaratumye wumva mu kibuga uhindutse kuntu ngo kenshi ni ibintu byinshi bibaho mu kibuga we na mugenzi wawe gukubisa inkokora cyangwa se hari ukuntu bigenze ugahita wumvugize n'umujinya urarakaye uvuye muri mood mu kibuga ahantu se nibi ari byinshi ari byo wibagirwa ariko nge cyane cyane ikintu kimbabaza niyo iyo dutsinzwe iyo ntsinzwe match kabisa tugatsindwa cyo kintu kimbabaza nkabura ama ya match ya nyimba idutsinda bitanu Evan hariya hariya unana ndi kwibaza nkavuga se nitwebwe turi gukina bikacanga kabisa kandi mba mungana mu kibuga mba muri bamwe ubona umubare urumwe ariko ukibaza ikintu ariko Evan ibitego bikajyamo ukavuga se niki nawe ukareba mugenzo ko igitego cyajyagamo tukarebana bigenze gute ikindi bikare none ngeraho ndabakorera nyina gaserikire ndabwe umva wangu ibitego bitanu biratsindwa ariko nibibe bitandatu kabisa hanyuma none pressure mwigeze kugera mu kibuga mwese mugasa nkaho muhungabanye ni ryari byari mu iyi match ari nyo yo pressure yatewe n'iki iyo pressure yamaze igihe kingana gute kuko kenshi na kenshi iyo mugize pressure muri mu kibuga birangira none ibitego binisutsemo ari byinshi cyane bisaba ko wenda mba mfite ukuntu mwi calm aho ngaho kugira ngo umenye ko muri mu kibuga kandi anytime ibintu ushobora kuba byahinduka aga pressure mwagize cyane aga pressure twagize ni no match twatsinze tujya mu matsinda twatsinze Costa di Sol ibitego bitatu noneho twadufite match retour bisabwa kuba badutsinda bibiri tugakomeza niki twavuye hano mu Rwanda bari kuvuga amagambo menshi abareye urabizi bakunda kuvuga ikintu yana babahaye amafaranga turabizi niki abakinnyi b'abasinia babahaye Evana twese twaragiye turarebana abakinnyi b'abasinia abani batwishyura hanga ntabwo turi butaye kabisa mu Rwanda Evana turavugana icyo gihe bakamene bari kapiteni abwa ati sasa hanga we yagiraga n'ama brag niba twishyura ngewe tata nigumira Mozambique Evana ubwo ngubwo bite n'ukuntu equipe twari twayitsinze ariko yari equipe nziza nuko yo urebye ntaga rimenyereye kirere kwai kubitiye mu mvura hano turayifatirana uko ngiye niko mbibona ko twaraye twadufite equipe nziza ariko nayo yari equipe nziza sometimes iyo mugeze no mu gihugu kindikire namwe barabafatirana n'ikirere hari gihe kigufasha cyaradufashije twatumenyereye imvura ebana tukina nayo tuyitsinda bitatu twagiyeyo dufite ubwoba kubera abafana ebana pressure niki tugeze muri Mozambique naho tuhasanga abafana benshi bavuga nimuvamo ntago mu mudukira kabisa yabana bwo pressure ari nyinshi cyane nubwo twagiye mu kibuga tufite ya pressure nyine tuva tugomba kurwana niki badukubita ibitego bibiri mu minota 15 baturata penalty batsina n'ikindi turacyanga baracyanga yabana ubwenge bwari bwagiye none turwana no kuvanga mitambere irangi nibwo twageze mitaka kabiri tujya muri vestiaire turavugana ebana mwitonde kabisa kukanga twasiga umugani mubi kabisa ebana nibwo twagiye turarwana mu gice cya kabiri birangira ari 0-0 ubwo batsinda bibiri turakomeza ubwo tayari wamutambutse gucyo urumva ni ibintu byinshi bitandukanye wenda ukeneye kumva nk'umuntu ureba Xlodge TV nabikubwiye comment likes nyinshi cyane kandi na share ujye ubyibuka kugira ngo tugende 5-5 hanyuma noneho Rutanga tugarutse inyuma ho gatoya ndashaka wenda umbwire akantu nko mu masegonda 50 ku bafana ba Rayon ikintu nabwira abafana ba Rayon ndabakunda cyane kuko mukunda ekipe munakunda n'abakinnyi banyu urukundo mutugaragariza cyane cyane ngiye urukundo mungaragariza niyo mpamvu nanjye mba nshaka gukora byinshi ngo mbashimishe iyo meze neza mba numva iyo ndi mu kibuga mba numva icya mbere ari ugutsinda kugira ngo mbashimishe kuko mba mbizi ko mwa mwigomye hari abaturuka kure baje kureba Rayon Sports iyo twatsinzwe tewe n'ukuntu Rayon Sports ifite abakunzi benshi iyo twatsinzwe rero barakonja cyane rero ikintu nababwira message
ndabakunda cyane kandi nawe ngomba gukora bishoboka nkabashimisha uyu mwaka nkareba ko kino gikombe cya championnat cyangwa coupe de la paix na yenda ko kontra ngiri kurangira nazarangiza basi mvuga ati ngiye nkange rutanga Eric nabajyanye mu matsinda ari amateka ariko mbahaye na championnat kabisa urumva noneho ikintu cy'ambere gihari hano nuko iyo rutanga bari gukina umupira ntabwo muri we aba yifuza gutsindwa buri munsi aba yifuza kuba yashimisha abafana ba Rayon Sport ko ariko iyo abantu bahanganye ari babiri byanze bikunze hava mu tsinda bajye bemera ko gutsindwa muri football rundi gutsindwa gutsinda no kunganya ni ibintu ugomba kwemera ko twatsinzwe ntubishyire ku muntu uvuge ngo kanaka ngo bibaho umukinnyi ko abyuka agakina nabi yenda byati ariko bibaho pe nubura tujya tubibona hanyuma noneho gatoya nanone tugarutse inyuma Rayon Sport kuri ubu ngubu abakinnyi bamaze kuhava bageze kuri bangahe kandi ari abakinnyi bagaragara abakinnyi bari bafatiye runini cyane Rayon Sport nk'abakinnyi bo muri Rayon Sport kuri ubu ngubu iyo mwicaye hasi iyo muri kuganira mugaruka kuki cyane ntabwo mvuga ati ntabwo mwaracitse intege muvuga ngo abantu runaka twari tuzi badufashaga cyane ubu ntabwo mwumva bibasubiza inyuma iyo abakinnyi bagiye nka kuriya uri mu birakubabaza ariko nanone ukishima ko mugenzi wawe ateye imbere ko n'undi abagiye turavugana natwe ni nacyo kintu tuba twifuza kuba twagera hariya birakubabaza ku ruhande rumwe tuzongera gutsinda ariko ku rundi ruhande izina Rayon Sport naryo ritera imbere kohereza umukinnyi nka Rwatubyaye agiye muri Amerika abazaza banashake n'abandi bavuye ya ekipe nadukorera neza na muri ya ekipe ya Rayon Sport ni ekipe ne wumve izina Rayon Sport naryo rirazamutse barayimenye Rayon Sport Hanyuma akabazo nkunze kubaza abantu bose iyo cyane cyane ku bakina umupira iyo muri local cyangwa se muri kwitegura umukino iyo muri mwese nk'abakinnyi ninde mukinnyi muri Rayon Sport mujya mwicara mwamubura mukagira ikibazo umuntu ubasetsa umuntu ukora utuntu tudukoryo umuntu iyo muri kumwe nawe muba mwumva ibintu bimeze neza mbere yari Bakame ariko ubungubu hasigayemo Saddam kabisa anje umubonye ndaseka niwe muntu nyine abafite utuntu du story tudashira asetsa nyine mbese afite utuntu twinshi kabisa urumva ko noneho byinshi ugiye ubimenya kuri rutanga ntabwo turi buganire byinshi cyane kuko nejo cyangwa ejo bundi tuzagaruka tuganire urumva ko nicyo twiyemeje comment yawe iduhe utubwire uwo wifuza like kuri rutanga nyinshi cyane kugira ngo tujye tugenda na gatanu kuri gatanu hanyuma noneho X-Large urabizi ko tujye tugenda gutyo iyo twegereye umuntu arukunda akatuganira tukumva ukuntu bimeze ariko mbere yuko tugera kuri icyo ngicyo ndashaka rutanga mbwire wenda ikipe afana ahangaha mu Rwanda ndetse n'i Burayi mu Rwanda mfana Rayon Sport ko ni nayo nkinira i Burayi mfana Manchester United mu Bwongereza muri Espagne Barcelona hanyuma abakinnyi wumva cyane cyane aho ngaho Ibrahim wenda muri za Barcelona wenda no muri Manchester United umukinnyi ureba ukavuga ati uriya kabisa ibintu akora biranyura muri Barcelona muramuzi ni Messi ariko kuri kote yanjye ndeba ku ruhande bandi ndi kureba match ndeba ku ruhande rwanjye uwo nakwigiraho ni Jordi Alba. Jordi Alba nyine ibyo akina nanjye nibyo ngerageza kwiga kubera niwe ndebera urebye ngerageza kubyiga muri Man U kwa niyo ekipe nkunda nkundamo Pogba ibyo akina niwe muntu urebye Man ishingiyeho na Rashford na Martial. Okay, hanyuma mu Rwanda usibye wowe kuko byanze bikunze umuntu ariyemera. Bajya bavuga ngo uriyemera iyo umuntu akubwiye ngo uriyemera of course ugomba kwiyemera kugira ngo abandi bakwemere. Byanze bikunze uriyemera. Ariko undi mukinnyi gukindira ibintu kabona ibintu birakunyura.
ni undi mukinnyi mwiza ni Jabe mukinnyi mwiza cyane muri defense rwatubyaye na Manzi. Abona abantu babiri wumva abantu bageze kuri bangahe we akunda ariko bose numvisha arabo muri Rayo gusa. Nibo muri Rayo kuko nibo dukinana nibo tugira ariko uvuze nda mu Rwanda hose ushatse ko mu mukinana muri no minsi atari muri Rayo gusa. Muri no minsi nyine umukinnyi wundi na nakundaga mikinire ye niki ni Haruna na Yanike mukunzi nibo bantu mbona bafasha ariko n'umukinnyi nka Migi buriya n'umukinnyi w'umusiniya cyane afite experience buriya ekipe arimo birafasha cyane bitewe twarakinanye muri APR ndamuzi ariko ari abantu benshi nyine bakunda kumukritika gutya na gutya ariko muri mu kibuga yenda bitewe n'ukuntu ashobora kuba atakininu byatari ariko ubufite security bahagaze neza no ku n'uburyo abapanga ikipe hari abakinnyi nkabo ngabo rero ububona adakina ibintu bikabije niki ariko we afite ari nk'umutoza mu kibuga nuko nguko bimeze hanyuma noneho reka Rutanga agire message agenera abanyarwanda bose muri rusange ndabavuga abanyarwanda abafana ba football sindi kuvuga abafana b'igisata runaka cyangwa iki n'iki n'iki wenda ba APR abareyo turavuga abafana b'amavubi n'abafana b'umupira muri rusange mu Rwanda nk'aka message wenda wababwira ya kintu nabwira abafana muri rusange bagire fair play urumva bakundane bakunde n'abakinnyi babo banabateza imbere ko tujya tubibona muri za Tanzania umukinnyi baramuvuga bakamuha valeur irenze kandi nta nubwo baba turusha abo mu Rwanda ariko ukabona ukuntu bamuvuga wabonye nka Medi Kagere uburyo ameze hari hano ibyo yakinaga nibisanzwe ni bya bindi ako hariya bifite agaciro cyane ni cyerekana ko mu Rwanda hari umupira ariko habura iriya support y'abafana niki muri rusange bakunde abakinnyi babo kandi mu kuvuga ngo nimba gye Rutanga Eric ndi gukinira Rayon Sports simuyenda n'umufana wa Kiyovu kifana Rayon Sports wa APR abenda yangirira nabi niki mutaze ngo ndumureyo nyuma y'ubwo buzima bwo ko turi mu kibuga tugeze hanze tugomba kuba inshuti ndashaka wenda ugire ubutumwa runaka ugenera mukunzi ndetse na rwatubyaye hanze bagiye niki ubabwira nk'abantu mwagumanya abantu mwakinanye abantu bamaze kuzamura kariyeri none ikintu nababwira nk'abakinnyi twakinanye ni ukubifuriza amahirwe masa aho bagiye bazahirwe kandi nka bazatere n'imbere bagere n'ahandi hisumbuye kuri hariya kuko aho bari si heza cyane kurusha aho imbere yabo.